Je baba we, we Kavuyo, ibyo ntiwabinkoze mwana. Ahubwo nuko nakigira amagambo, nongeye kumubwira kubya wa mukobwa wateye inda, mpita bitamo kumubwira ibya bya bikobwa muzana mukararana. Mama agiye muri gate yawe asangamo urugore rw'uruyobe, agisohoye agikubise, ariko ngo nutaha ziraguheta. Uko byatangiye. Wese arisa natwiriwe anyuze hano. Reka reka, mu bantu badaherutse natwirarimo. Mani, ntabwo uzi ibintu bibaye. Ni ibiki? Mfashe unize ku mayinite mbanze muhamagare. Aro. Aro. Twiriwe, uri he? Nagiye pfa hano ku isantere. Uzi ubwenge ntutahe. Habaye iki? Mama agiye muri gate yawe asangamo urugore rw'uruyobe, agisohoye agikubise, ariko ngo nutaha ziraguheta. We Kavuyo, ibyo bintu birabaye. Ngo biba, ahubwo nuko nakigira amagambo, nongeye kumubwira kubya wa mukobwa wateye inda, mpita bitamo kumubwira ibya bya bikobwa muzana mukararana. Je baba we, we Kavuyo, ibyo ntiwabinkoze mwana. Ndakora inzoka mu kanwa. Ese nyabuko numva utinya utarahura na papa, ukeka ko dega wakoze ejo bundi zarangiye? Bimwe byo gukora mu nkono. Nibyo ngibyo uyu muhirimbiri wakoze. Ni ibiki nakoreye papa? Nibuka ko cyagiye papa ajya mu nama, bava ku ishuri, ibiryo byose bari bamuhikiye urabijya. Ariko Kavumbi, ntugakabye, ibiryo byo kuva byananiranye na papa. Vana umwana aho ngaho. Ngo mubipfa, amahirwe wagize nuko atagusanze gusa. Finally uyu munsi uraza kubona ibikubaho. Kavu, ndakwinginze, genda ubansabire imbabazi.